Reka twongere tubasuze inshuti bavandimwe se muduhema kuba natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Mahoro y'Imana abane namwe. Turi ku mugoroba wo kuri iki cyumweru ni ku itariki ya 17 Werurwe 2024. Tukaba tugiye kugaruka ku makuru yaranze iki cyumweru by'umwihariko ku bizabere mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo. Turibanda cyane ku makuru arebana n'umutekano, ni ku mirongo y'imbere y'urugamba ndetse n'amakuru ajyanye na diplomasi ya Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo ndetse n'ubutabera, yaba ubwa gisirikare ndetse n'ubwa gisivili. Turareba amwe mu makuru y'ingenzi yaranze iki cyumweru. Turaza kurebera hamwe ibijyanye n'ingingo politike, aho igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo dushoje iki cyumweru gishyira u Rwanda mu butabera. Turareba kandi zimwe mu ngendo zitandukanye zagiye zigarukwaho, intego yazo mu by'ukuri ubwo ni ingendo za President Antoine Felix Tshisekedi. Turaza kureba ndetse n'ikintu gitangaje cyagarutswe muri iki cyumweru cyane, ni igihano cy'urupfu. Warabyumvise ko cyamaze gushyirwaho hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ni mu gihe kandi turi buze kurebera hamwe zimwe mu nyandiko zagiye zisohoka zivuga kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Hari yasohowe na Amnesty International, turaza kuyiteraho amaso. Turaza kurebera hamwe kandi byatangajwe bigaragaza umubare w'impunzi, aho Repubulika ya Demokarasi ya Congo yaje ku mwanya wa mbere ku isi mu bihugu bifite impunzi nyinshi hanze y'igihugu. Tuvuze ku byaranze iki cyumweru, ntabwo twaza gusiga imurikwa cyangwa se ishyirwa hanze ry'abasirikare bari bamaze iminsi mu myitozo bagera kuri 134, aho Jean Pierre Bemba Gombo, uyu ni Vice Prime Minister akaba na Minisitiri w'Ingabo z'Igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo, yaje kubambika ipeti rya Second Lieutenant ndetse hakaba harimo abari bamaze iminsi bahabwa imyitozo na SADC. Ibyo ntabwo twareka kuza kubigarukaho. Yego, ibi ndetse n'ibindi nibyo turi buze kugarukaho, tukaza no kubabwira ibishyanye n'imirwano ikomeye yabereye Isake, aho kuri ngo Monisco iri mu byago bikomeye. Ni mu gihe kandi turi buze kubabwira n'ibyago bikomeye abashingantahe baturutse i Burundi bakomeje guhura nabyo mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo, mu mirwano benshi bavuga ko bishoyemo muri iki gihugu. Ariko ngo na FDL yahuriye n'isanganya rikomeye cyane muri iki cyumweru. Yego, kuko ibirindiro byinshi M23 arabisenye bya FDL, ngira ngo biriya bice bitandukanye bya teritwari ya Masisi byari byarahindutse indiri, ndetse no muri Rucuru naho nuko, cyane cyane muri Rucuru niho hari hasanzwe hari ibirindiro bikomeye bya FDL. Ibi niba nyuma y'uko ibyari biri i Paris byasenywe bikazaro birasenywa, ndetse n'ibyari biri i Nyanza nabyo kuri ubu ngubu byarasenywe, bikaba rero bikomeje gushyira mu kaga gakomeye aba barwanyi. Nyuma y'uko rero aba barwanyi bari bakubita ahitwa Nyanzare, amakuru dufite nuko bari bahungiye ahitwa Majengo. Aba rero n'ubundi nabo baje kwafa bajya gutanga umusanzu ku gitero cyari cyagabwe kuri FARDC, ndetse byavuga ko M23 irasatira ku gace ka Majengo kugira ngo ibashe kuba yasenya n'ibyo birindiro bihari. Nyuma y'uko abandi bari bahungiye muri parike ya Virunga, abandi bagana Rubero, ndetse twari twashoje na kiriya cyumweru hari kuvugwa inkuru y'urupfu rwa Byiringiro, yakaba yari umuyobozi wa FDLR. Ariko kuri ubu ngubu ho biratangazwa ko yaba akiriho dushingiye ku zatangajwe. Ariko ngo nubwo ariho asigaje akanyuma rwose, bizabukuru zimugeze habi na za rubaga impande zaramwishe, imibu yo mu ishyamba byose. Yego, nibyo ngira ngo twaheri Rucuru. M23 yigaruriyeho ibice byinshi bitandukanye harimo Vicumbi, Nyanzare, Kanyabayonga, ndetse biranatangazwa ko urungu hari ibice bimwe na bimwe M23 yafashe muri Warikare ndetse na Robero. Urumva ko kugeza ubu bikomeje kuba ibindi ku ruhande rwa FARDC. Ni ukuvuga ngo imirwano imaze gufata teritwari eshanu zose, ubwo ni ukuvuga Rucuru, Nyiragongo, Masisi, Rubero ndetse na Warikare. Ariko tutirengagije ko no muri teritwari ya Karehe hariya muri Minova, muri Sud Kivu, M23 naho yamaze kuhageza ibirenge byayo, nubwo nta bice irigarurirayo. Yego, urumva ko ni ibintu biri kuba. Kandi ikindi wamenya, iyi mirwano yabaye muri teritwari ya Rucuru muri iki cyumweru dusoje, ubundi yari igamije kugira ngo FARDC igerageze kugira imihanda imwe n'imwe yafungura maze ibashe kubona uko irwana. Dore kuriya Chico Chitambwe buriya muri misiyo yavanye i Kinshasa arimo ko yagombaga kugaruza umujyi wa Bunagana akongera akawugarura mu maboko y'Umuventura. Uyu wari wahawe kuyobora Bwito, Axi ya Rwindi. Uyu mugari ko yarahahurikiye. Yego, kuko ku munsi wa mbere akiva i Kinshasa
yaraje burani ubwari ubwa kabiri agarutse ubwa mbere yaraje muri 2022 yego mbo yaraje amari minsi ibiri wa gatatu agiye ku rugamba murasa akaboka itajya kwivuza Kinshasa ariko icyo gihe azari yabwiye itangazamakuru ati ngiye kwirukana mu Ventura ibunagana ni ntabirukana ari bazima ndabavana ari mirambo gusa nyuma y'iminsi 3 twagiye kubona tubona amakuru avuze ko uyu mugabo kiko kitambwiye araswe akaboko kuva icyo gihe ntiyongeye kumvikana mu itangazamakuru yongeye kumvikana isho wundagarurwa kuyobora iri axi ya Rwindi none kuri ubu ngubu biranavugwa ko ashobora kuba yarahungiza wari kare hari kugenda yishaje uyu mugabo azi ariko ni nabwo hari hatangiye iriya myitozo ihuriweho aho Sadiq yari yatangiye gutoza FARDC gukoresha imbunda ziremereye abantu bavuga bati FARDC yatangiye imyitozo yo kwigarurira agace ka Bunagana kari kamaze imyaka igera kuri 2 mu maboko mutwa wa M23 ariko n'ubundi M23 yacyagafite bivuze ko izo ntego zabo nta nahantu namba zigeze zikora mutwa wa M23 yego nibyo kandi buri Bunagana hafite amateka kuri uru rugamba kuko hari mu kwezi kwa gatandatu muri 2022 nibwo M23 yamanutse yinjira muri uyu mujyi akaba rero ari umujyi wafashwe mu buryo budasanzwe kuko icyo gihe abasirikare benshi ba FARDC buri ibikamyo bahungira muri Uganda aho rero baje kuza kugarurwa bigizwe mu rari na MONUSCO bagaruka mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni mu gihe kandi bitangazwa ko na Peter Chirimwami nawe yari yahungiye muri Uganda icyo gihe kuko byari ibintu byababayeho bibatunguye icyo gihe abaturage barumirwa babona abasirikare bari kurira ibikamyo bahunga abandi n'icyo gihe harimo bamwe mu basirikare bagiye bambura uniform bakambara civilian bakivanga mu baturage kugira ngo babone uko bahunga wamubaza ati se afande bigenze gute ati umubiri ntugira pièce de rechange buri abasirikare ba FARDC ako kantu barakagira kirya gihe byari bikomeye rwose tutitaye ngo naba FARDC hari gihe kigera akubuzima kakaza ukibuka kugomba kurengera ubuzima cyane cyane rero wa mungani kuri bari yabavandimwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko bigero bigacu umugani ujya wumva imirwano yabo Kongo buri abarangwa na karuru gakomeye cyane iyo batatse yego nibyo barangwa n'induru gusa muri iki cyumweru ikintu twagarukaho kenshi buriya nubwo wagiye wumva haba imirwano buri ibice byinshi mu Ventura yagiye ifata ntabwo yigeze abaho kurasana cyane kuko nko muri ibice bya Ficumbi buri mu Ventura yafashe nta sasu rivuze kuko yagiye kuhagera isanga abo ku ruhande rwa ntuze bagiye rwa FARDC kuko habaga abamayimayi Ndombe bayobowe na General Guido Shimurani rero yari amaze gutanga ujya ko bava muri ibi bice baragenda hari n'abasirikare ba FARDC abo bakatanyama bose bari bagiye kuri ubu rero ngo M23 yatangiye kurya amafi yo mwakiriya kiyaga cya Edouard Lac Edouard ariko nge siniyumvisha ukuntu iyi koalisiyo yose ya FARDC igizwe n'inyeshyamba garagaramo FDLR ya Wazirendo abarundi USADC tukabona abacanshuro batandukanye yewe tukabona na za special forces za FARDC urabona bari bakubiye mu kitwa abahibu abo bose tukabona ariko ugasanga M23 irimo rwose iragira mu bice ikabifata byoroshye aha ntabwo haba harimo umutego FARDC yabirimo iratega M23 ujya nta mutego uhari ahubwo hari ikintu bagira abanyekongo hari ikintu babikubwiye nakubwiye ati umubiri ntugira pièce de rechange ako kantu barakagira mbere na mbere ubundi iyo bikomeye cyane nicyo kintu bahita bavuga ati umubiri ntugira pièce de rechange bagahita bigendera ikintu twakwibaza aho ngaho ko n'ubundi na M23 ari abanyekongo iryo shyaka ryo kuba batamera nk'abo muri FARDC nibagira ubwoba ryo ryaba riri kuva he bo ishyaka rya mbere buri intambara kwirwana kugira uyitsinde mbere na mbere nuko ufite impamvu urwanira urakuba ufite impamvu urwanira mbere na mbere nibyo bishobora gutuma utsinda intambara kuruta kugira ibikoresho kuruta kugira umubare munini w'abasirikare bura nicyo kintu cya mbere mu ventu bikoresha kuba bafite impamvu barwanira bakavuga bati bakuru bacu ngira ngo no muri iki cyumweru cyashize wabonye imyigaragambyo hamwe mu banyekongo bavuga ko bashaka gutaha kuba bavuga bati imiryango yacu iri kubaho nabi ngira ngo wabonye ko ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo baturuko n'ubutaka bwera cyane biriya bice bya Masisi bya Rutshuru n'ibice byenamo ibirayi
batakabaye barya ngira ngo impunzi zigenerwa buri 2007 ndetse HCR nibyo ibagenera buri muntu umwe buri karita imwe iyo mu mpunzi ngira ngo ni 2007 n'abadukurikije babizi neza kuturusha baza kutubwira kuko hari abo twigeze tuganira ba mu nkambi ya Gatsibo ya hari hitwa Nyabiheke ndetse n'iriherereye igisagara yitwa Mugombwa twaraganiriye bambwiraga ko bahabwa 2007 buri kwezi kuri buri karita y'umuntu ngira ngo urumva ya n'amafaranga make ubuzima wabugoranye niyo terwerega rikomeje kugenda rigaragara rikorwa na FARDC ndetse no gutegetsi bw'ikinchasa muri rusange bishobora kuba bya bimbaraga zo kurwego rw'ejo zatuma umugabo nyamugabo agira ubutwari bwo kurwana kuko nko muri iki cyumweru n'ubundi tugenda turi komosaho uwitwa Mutoni Clara uyu waramubonye umudamu w'inzobe rwose umudamu w'inzobe bigaragara ko akiri mutoya wafashwe na FARDC agashyirwa n'imbere y'itangazamakuru ku Karubanda bakavuga ko uyu ngo ari gushinjwa ibikorwa by'ubugambanyi ndetse no kugambanira igihugu bagomba koherezwa ikinchasa rwose yamaze no kugera aho gushyirwa inyuma y'amafera beto kandi biravuga ko ngo ziragereza harimo ikintu bita iyicarubozo harimo ikintu bita karengane ikindi wenda twahita tunabwira abadukurikiye na kirajyano cy'urupfu cyongeye kugarurwa buri abantu bantu ayangira ngo wabonye n'abadepite bagera kuri batatu bafashwe yo mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru ukongeraho nura mudamu Mahoro Clarisse ukongeraho nabandi ariko ngo kirajyano nibo buracyashyiriwe kugira ngo barashaka kubikora kugira ngo bibe cyangwa se bitere ubwoba n'undi wese watekereza kuba yahirahira kuko kira ni igihano cyari kimaze imyaka 20 kidashyirwa mu bikorwa yego ariko kuri ubu ngo barakigaruye kugira ngo bagire kugambanira igihugu byo uko bizagenda kose kuba aba yabikoze ni icyape ahubwo ikibazo ubutabera se buratangwa uwicyagiyama bari ukuri kenshi uzasanga hari abantu bamwe na bamwe bari bwibasirwe nicyo kibazo gihari dukomeza no kubutabera uyu mudamu n'ubindi ministre w'ubutabera Louise Mutomboro wasinye kuri iri tegeko ry'igihano cy'urupfu biravuga ko ngo icyo bagamije cya mbere buri ngo umuntu wa mbere bijunditse umuntu wa mbere rwose bashobora kuba bakiriye iki gihano n'uwitwa Edouard Mwangacucu nyiribirombe nyiri societe ya IBMC yingi yacukuraga muri bice bya Rubaya ngo kandi ngo baje gusanga rero bitewe nuko buri itegeko iyo rishyizweho ritangira kubahizwa ako kanya rigisinwa ngo bari gutekereza uburyo bashobora kuba babikora ndetse yewe Mwangacucu akaba yahura n'iki gihano ngo bakareba uburyo babyoroganiza bakaba rwose uyu mugabo nawe yahanwa nyamara yakatiwe ndetse nafungwa mbere y'uko itegeko rishyirwaho n'abandi batandukanye ngo bafite aho bahuriye n'umutwa w'Inventura urabona ko nubundi mu isinywa ry'iri tegeko ndetse n'uburyo ryatekerejweho ngo rigomba kubahirizwa cyane ku hano mu ntara y'Iburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo niho bigomba kubahirizwa cyane byumvikane ko nubundi ni ka karengane ni ryahohoterwa ndetse uyu mugore tunakomeza ku byo yakomeje nubundi ni nawe ngo bivuga ko wohereje ikirego mu rukiko rw'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ngo ashingiye ku nama yabaye mu kwezi kwa Gashyantare 2024 hariya mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariyo yari yatekereje kuri uyu mushinga wo gushyiraho wo kuba bariga igihugu cy'u Rwanda ndetse no gushyiraho umushinga ugamije gusubiza igihano cy'urupfu yego nibyo ni mu gihe kuri ubu ngubu rero Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yamaze kuba yatanga ikirego cyangwa se yamaze kugeza ikirego mu rukiko rwa Afurika y'Uburasirazuba East African Court of Justice aho bari gushinja u Rwanda kuvogera ubusugire bw'igihugu binyuze mu gushoza intambara no kubangamira uburenganzira bwa muntu iyi myaka rero ikaba imaze kurenga ibiri umubano hagati ya Repubulika y'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wifashe nabi cyane kubera intambara ihanganishije ingabo za leta FARDC ndetse n'imitwe yitwaje intwaro ifashe FARDC aho rero bamaze iminsi barwana na M23 ikirego cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kikaba cyaragejejwe kuri urukiko rwa East African Court of Justice muri Nzeri 2023 ariko kikongerwamo izindi ngingo muri uyu mwaka 2024 aho iki kirego gishinje u Rwanda gutera inkunga intambara no kuvogera ubutaka bw'iki gihugu iki kirego kikaba gikubiyemo amagambo aho bagize bati mu myaka irenga 25 ishize u Rwanda
Rwanda rwavogera ubusugire bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo inshuro nyinshi ubutaka bw'igihugu ndetse rwivanga mu bijyanye n'imitegekere y'igihugu. Ngira ngo kuvuga ngo bivanga mu mitegekere y'igihugu ibi babisobanura gute? Ahangaha ni nko kuvuga bati bafite bamwe mu bakorana bya hafi n'igihugu cya Afrika Demokarasi ya Kongo babarizwa mu butegetsi bw'Kinshasa, ariko babasaba ingero bakazibura. Niko gufata abo barimo ba Etoile Mwangacucu bajya bagira uruhare mu bikorwa bya leta, bakabashinja gukorana na leta ya Kigali, bakabahimbira inyandiko bumvise ko mu ifungwa ry'umugabo hari inyandiko Mwangacucu yari yarakoresheje asa mu gihugu cy'u Rwanda, kuko uyu mugabo yigeze kuza mu Rwanda ahakoresha nk'inzira yamugezaga mu kindi gihugu. Ndetse icyo gihe byari muri COVID batagaga inyandiko bita inyandiko z'inzira. Ahangaha rero niho baje kugenda bahera bavuga ko ngo hariya harimo bamwe mu bakorana no gutegetsa u Rwanda bya hafi ngo babagambanye, ngo rero bigatuma ibyo bituma u Rwanda ngo rukomeje kugera rubangamira imigendekere n'imitegekere ya Republika ya Demokarasi ya Kongo mu nzira z'imiyoborere, bikaba binashingiyeho ari nayo mpamvu batanga ibyo birego. Ariko ahanini baragaruka kuri intambara mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo, aho bafata iki kibazo cy'umutwe wa M23 n'ubundi bakakishyira ku Rwanda, bagakishyira ku Rwanda, bakavuga ku Rwanda rirwo rubigira mu ruhare. Yego, ni ibivugwa ari ku Rwanda rwagiye rutanga ibimenyetso kenshi ukavuga ko nta nyungu rwakura cyangwa se rwakungukira mu gutera inkunga uyu mutwe mu M23, kandi koko kenshi uzasanga umuntu ufata ibibazo bye bwite akabigereka ku bandi, kubikemura kenshi biragorana. Urabigoranye cyane, kuko buriya kuba wafata ikibazo cyawe wari bukemure ikibazo cyari mu muryango wawe ukajya guhamagara undi muryango ati vayo ugikemure, biba bigaragara ko urimo rwose wananiwe cyane. Ariko inzira zo gukemura iki kibazo ntabwo zari zigoranye, ahubwo abarimo nka Kisekedi kandi aribo bafite ububasha bwo gukemura ibibazo nibo bari kwirengagiza inzira zo gukemura ibibazo. Wabonye ko uyu mugabo President Antoine Felix Tshisekedi nyuma yo kwirukanka mu bihugu birimo Buruseli, birimo Angola, birimo umuryango wa ubumwe bw'Uburayi European Union, akagaruka kwa Mustafa Kimuhama ko hariya muri ku muryango wa Afrika yunze ubumwe, akajya mu Burusiya kwa Vladimir Putin, avuye hariya rwose kwa Tete akaza mu Bushinwa. Uyu mugabo yaje kugarurwa agarurwa hano mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba, aramubwira ati ikibazo gisubize hasi, gisubize mu nzego zo hasi, gicacurwe. Akaba ari na mpamvu abantu benshi tugaragaza ko kuba iki kirego cyamaze kugezwa mu muryango wa Afrika yunze ubumwe si amahitamo ya Tshisekedi, si amahitamo y'ubutegetsi bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo, ahubwo ni inzira basa nk'aho bahitiwemo n'ibihugu bikomeye ndetse n'imiryango ikomeye ku isi, ibabwira ati mu gihe mufite umuryango urimo ibihugu bigera ku 8, ni gute musimbuka ariwo uturanye namwe mukaza kwipasa muremure muzana ibibazo byanyu hano? Ese abo babakikije barimo Yoweri Kaguta Museveni, barimo William Ruto, barimo Evariste Ndayishimiye ndetse n'abandi batandukanye, ibibazo byaba byarabananiye haza kubaho rero ko bagaruka. Ni nk'uko n'ubundi kenshi usanga utajya kurebera urukiko utarahereye mu bunzi bikagenda bizamuka bitewe n'ikibazo, kuko kenshi kujya guhuruza ku rwego rwo hejuru abaturanyi bawe ikibazo mutabanje mukigire mu kiganiro cyangwa se mu buryo mwagikemura, kenshi habari ikintu kibyishimiye. Bigaragaza ko harimo amayeri. Niba President Antoine Felix Tshisekedi atemera kwicarana we na perezida uriya wahoze ari perezida w'igihugu cya Kenya, nawe waje kuba nk'umuhuza muri ibiganiro ni Raila Odinga. Uhuru Kenyatta. Yego, ngira ngo n'ubundi kibazo akaba. Kandi ikindi kintu wenda twavuga gataho giteye inkeke, kuba n'ibiganiro byigeze bibera i Nairobi hari muri 2022 byahuje imitwe yitwaje intwaro ndetse n'ubutegetsi bwa Kinshasa, M23 ntiyigeze itumirwa, ahubwo igitangaje icyo gihe bagiye batumira Mayimayi, batumiye n'ubundi Irakuwarisiyo bahuriyemo ku rugamba, kajya ati n'ubundi bari bagiye kunoza uko bagiye gukomeza gukorana. Bisa nko guhamagara abatangabuhamya bawe uburega wenda, hanyuma uburega ntabahari ndetse n'abatangabuhamya be ntibabe bahari, aho nta kabuza ko udashobora kuba wenda wa mutsinda
mu gihe n'abatangabuhamya bakubogamiyeho ariko mu byukuri M23 yo yanagaragaje ko ifite ubushake bwo gukemura ibibazo kuko iyo myanzuro yafatiwemo bimwe mu byo M23 asabwaga yarabikoze ahubwo Tshisekedi yanga ko hajyaho ibiganiro kuko mu byari byasabwe nuko Tshisekedi na Bertrand Bizimwa bakwicara ku meza biganiro bagaganira ibijyanye n'iki kibazo ndetse n'uburyo abaturage bagera ku bihumbi ijana bari mu gihugu cy'u Rwanda n'abandi basaga baba mu bihugu birimo nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagaruka iwabo hariya muri Kivu y'Amajyaruguru masisi ndetse na Ituri ubundi umutwe wa M23 ugahita waba warambika intwaro hasi. Yego nibyo twavugaga n'ubundi muri raporo yotse gushyirwa hanze yagaragaje ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iza ku mwanya wa mbere mu kuba igihugu gifite impunzi nyinshi. Urumva ko ni ikibazo gikomeye ndetse giteye n'inkeke, ngira ngo kandi byagiye bigaragazwa ko muri ibihugu bya East African Community hari abanyekongo benshi babaye impunzi kubera ibibazo biri muri iki gihugu. Kandi ikindi na Madamu Bintou Keita yabigarutseho mu mpera z'umwaka ushize aho yagaragaje ko kuva muri 2021 kugeza muri uwo mwaka 2023 abaturage barenga miliyoni 3 bo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru bavanywe mu byabo n'imirwano. Urumva ko iki ni ikibazo gikomeye, abantu barenze miliyoni 3 kuvanwa mu byabo. Urumva ko ni ibyago ndetse n'amakuru kugeza uyu munsi harabarurwa miliyoni 6 n'ibihumbi 500 birengaho by'abantu bavanwe mu byabo n'ibibazo by'intambara mu myaka igera kuri 5 ishize. Urumva ko abona abaturage benshi cyane tutabarimo ndetse n'ababaritabye Imana baba baraburiwe irengero dore kuko ari igihugu kinini cyane abantu nka 200 bashaka kuburirwa irengero ntiwumenye aho baherereye. Yego n'ubundi dukomeje n'aya makuru yaranze iki cyumweru ku mirongo y'imbere y'urugamba. Ntitwabura kubabwira by'uko mu mujyi wa Sake ku munsi w'ejo kwa gatandatu hari ku itariki ya 16 Werurwe 2024 habereye imirwano ikomeye cyane n'imirwano kandi twavuga ko yagize ingaruka zikomeye ku ngofero z'ubururu cyangwa se Monisco. Abagera ku 8 namaze kubona ko yogeho n'undi abagera ku 8 ngo bahuriye n'isanganya abo bagabo ingofero z'ubururu abaturuka mu bigo bitandukanye birimo nk'Ubuhinde. Abagabo rero baje kwahura n'ibibazo bikomeye cyane ndetse biravuga ko ngo ibyo bitero byaturutse ahitwa Bambiro bigabwe na FARDC iza gusanga umutwe wa M23 wamaze kubitegura ubambura intwaro nyinshi n'ibindi bitandukanye. Yego Bwana Lawrence Kanyuka yabinyujije ku rubuga rwe rwa X agaragaza bimwe mu bikoresho M23 yabashije kwigarurira ndetse agaragaza ko bakomeje kurwana kinyamwuga ndetse biranatangazwa ko kuri ubu ngubu ibi bikomeje guteza ibyago bikomeye bamwe mu basirikare FARDC kuko hari inkuru nabonye ndavuga nti ko byagenda kose muri FARDC ashobora kuba harimo bamwe mu basirikare bamaze kuvangirwa. Ibyo inkuru by'abasirikare barasigoma wayimenye barasana igoma abo barashe ku kibuga cy'indege igoma birabyo ntibyafatwa nka trauma. Nuvuga ngo hariya hari ikindi kintu gishobora kuba kishemo gishobora kuba abantu batari kumenya. Ntabwo wakwiyumvisha uburyo abasirikare bari kuri patrouille kuko mu nkuru yatangajwe nahigeze havuga ko abo basirikare bari banywe ibiyobyabwenge ndetse uretse kumva inkuru ubwo ikibuga cy'indege cya Goma cyaraswagaho hifashishijwe ibisasu remereye ndetse byavuzwe ko ari drone ariko bigashyirwa ku gihugu cy'u Rwanda. Hari habanje inkuru zavugaga ko ngo n'ubundi ari abasirikare bari mu myitozo ndetse mu masaha y'ijoro bari barimo gukora indege ngo za drone zari zirara ku kibuga cy'indege hanyuma baza kunywa ibiyobyabwenge bahagurutse izo ndege mu guta kontrole bazirasara ku kibuga cy'indege cya Goma. Nyuma yaho twahise tumenya amakuru ko ari igitero cyagabwe ku kibuga cy'indege cya Goma. N'ibi ngibi rero ntabwo byagutungura, hari andi makuru akomeye cyane aje nyuma. M23 ikaba yinjiye Goma saa yo yabikoze birashoboka cyane ndetse yo hakaba habayeho n'indi mitwe ishobora gusubiranamo ari ubusabuzi bukomeye cyane kuko amakuru aturuka aravuga ko amasasu yumvikanye ari amasasu menshi cyane kandi mu bafashwe Jike Guillaume Kayiko aravuga ko abo bafashwe ari abasirikare babiri babashije ngo kuba barasana yewe muri abo babiri nta n'umwe witabye Imana. Wagubaza ukuntu abasirikare barasana mu gihe batari kumvikana ariko ntihagire no gukomereka. Reka noneho twemere ko ibyo Jike Kayiko Guillaume yatangaje ari byo. Reka twirengagize ko kenshi akunze gutangaza amakuru nyuma bikazi kugaragaza ko byari ibihuha. Dusenge nk'ababyemera ubundi mu by'ukuri babaye barasanye byatanga shusho ki kuri iki gisirikare gifite inshingano zo kurinda umujyi zikanarwana na M23 zikayisubiza inyuma mu gihe ubwabo batangiye gusubiranamo ku mpamvu zitanumvikana.
nubundi ni ya shusho y'igisirikare cya Leta ya Demokarasi ya Kongo FARDC kitari abanyamwuga ni kwa kundi bigaragara ko capacity cyangwa se urwego rwabo bariho kugeza uyu munsi ruri hasi cyane. Wabonye ko bari mu basirikare badahabwa icyizere yabo baturage ugenda ubona mu ma video abasirikare ndetse n'abapolisi babyina basinze mu tubari ndetse n'andi atandukanye bikoreye amacupa. Ibi nibyo bigaragaza ko igisirikare cya Republika Demokarasi ya Kongo kiri hasi cyane. Dore ko hari n'abasirikare benshi bivugwa ko bagaragara mu gisirikare cya Leta ya FARDC baba barinjiyemo hatabaye ikose bagenda binjizwamo n'abantu bende wabo bari hafi bamwe bavuga ari kijyana bakavuga ati jyamo nawe ati uwo mu muryango wacu bakaba bamushyira mu kuburaho nko kurinda ku kibuga cy'indege haba harimo agatubutse. Ibi rero bituma hagenda hashyirwa abasirikare ugasanga hari kuko n'ubundi bavuga ati ntabwo ibyo byose urugamba ruzajya kugera aha ngaha rwabanje ahandi niyo twashyira umusirikare udafite imyitozo ihambaye kwagara ntabwo biteye ubwoba. Ugasanga rero ni ba basirikare n'ubundi baba barinjiyemo batarahawe icyo bita amafunzi ahagije bitewe na cya kene wabo bitewe na kwa kutoroganiza ibintu kuri mu gisirikare cya Leta ya FARDC bikagira ingaruka rero mu bihe nk'ibi ngibi kuko buriya hari ikintu bajya bavuga ngo ubu babonwa n'uhagaze uko rero niko tuba twababonye rwose tutiriwe tujya kure. Yego nibyo nubundi tukiri muri abakuru aranze iki cyumweru ntabwo twakirengagiza inkuru ireba n'imiro myiza y'abaturage n'abaturage bo mu nkamba aho umuyaga wagurukanye amazu ibiro bikaba byarahitanye abaturage bagera kuri batandatu ibiro bikaba byarabereye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Aho rero ari byabaye mu nkambi yabimuwe mu byabo n'intambara yabereye ahitwa Burengo aho umuyaga uvanze n'imvura wateje urupfu ku bantu 12 mujyo wasenya amazu atari make byatumye guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru General Major Peter Chirimwami Nkuba ari mu bageze aha ngaha bitewe n'uko yari agiye kureba uko abantu bamerewe. Nimujye kandi bitangazwa ko muri inkambi harimo ubuzima butari bwiza ngira ngo hano kuri screen urimo urabibona urabona ko n'abaturage ubona ko bari ku bucucike bwinshi bari mu mabuye mbese ni ubuzima bugoye. Sinzi impamvu hari ikintu wenda abantu batibaza kisekedi niba akunda ababene igihugu cyo atakemera ibiganiro ku nyungu za bene igihugu ko bose ari abanyekongo kugeza uyu munsi aharebwa inyungu z'umuntu ku giti cye uko mu by'ukuri urebye igihe ibyo bikorwa nk'ibyo bimaze barabizi guhera mu myaka ya 2013 bikorwa nk'ibyo inkambi z'ubuhunzi zagendaga zigaragara muri Republika Demokarasi ya Kongo kuko ngo usanga hari nk'inkambi imaze imyaka igera kuri 12 abantu bayihungiyemo bakirimo kubera ko mu biturage byabo haba harazimijwe n'ibibazo by'intambara ahandi harafashwe n'izo nyishyamba za FDLR ariko zibera zaragiye rwose zikahakaba zikavuga ataha ni ahacu. Ibyo rero bikomeza gutuma haba icyo kibazo cy'ubuhunzi. Ibyo bituma n'ubundi kisekedi agenda kicecekera bigahita bigaragaza rwa ruhare rwe mu gukorana n'inyeshyamba nk'izi ngizi z'inkoramaraso za FDLR. Bivuze iki rero? Bivuze ngo bamwe mu bacumbikiwe muri izi nkambi birukanwe n'imitwe y'inyeshyamba mu bice bari batuyemo. Dore ko tugarutse ku ruhande rwa M23 urabizi ko M23 amaboko yabo nabo ni nk'abaturage nta muturage wo mu bice M23 igenzura wigeze yirukanwa n'uwahavuye yabarubwa bwo kuba yarakoranaga n'imitwe y'abagizi banabi nk'uko byagenze ku bahungiye hari mu bice by'abanandi barabyumvisha munsi ishize ubwo bari muri teritwari ya Rucuro barwana. Bivuze ngo rero abaturi kubona ni abahungishijwe na FARDC ndetse n'imitwe bakorana kuko abo mu bice M23 igenzura bo turabona buri munsi bari mu bikorwa by'umuganda n'ibindi bitandukanye. Bisobanuye ko rero uwitwa Kisekedi yabuze uko yasobanura ibikorwa bite no gukorana n'imitwe y'inyeshyamba. Amafaranga ya Republika Demokarasi ya Kongo ntabwo yabuze iba yarazamuye bije y'amafaranga ashyirwa mu gisirikare ntabwo hakabuza amafaranga yo kurengera abaturage kuko abo ibyo byose bituruka ku ngaruka ziterwa n'igisirikare. Urebye kenshi wabona ko urukundo rwaba ari rucye afitiye abaturage kuko yakemeye ko baganira na M23 ibibazo bikarangira kuko niba akunda abaturage na bari abagize mu venture ngira ngo ni abanyiko n'urwo ruke ntarwo aho yifata akavuga ati tugiye gushoza igihugu mu ntambara twe tugiye kugaba igitero ku Rwanda. Rwanda nk'igihugu gikomeye buriya nubwo ubona igihugu gitoya ntabwo ari igihugu cyo kwisukirwa mu mirwanire tuzi ariko nawe nyuma yarabihindiye avuga ko atabikora kuko ntiyanabibasha. Ibi byatewe no kubura amahitamo bitewe no kw'inzego z'umuyobozi zo hejuru n'ubundi byagaragaye ko zidashobora kuba zamushyigikira
kuko abenshi babazi intambara nkabara ba Jean-Pierre Bemba Gombo babaye mu ishyamba bazi cyo bita intambara ndetse hari n'abavuga ko yari amareshya mugeni yo kugira ngo yihundagarizweho amajwi wundi icecekere yirire umushahara we hari muri Palais de la Nation. Yego, reka dugende tugana ku musozo dusoreze ku nama ikomeye yabereye Nyanza re yakoreshejwe na M23 ngira ngo ari umukomanda wa M23 umvishije atanga icyizere ko bafite gahunda yo gutabara abaturage gucyura impunzi ndetse ko nibiba naba ngombwa mu minsi iri imbere bazabageza iko. Byari na byiza cyane kuko aha M23 yavugiye ko nta muturage wemere guhohoterwa ndetse yewe abatangariza abaturage ko umurwanyi cyangwa se umusirikare wa M23 uzagaragara mu bikorwa byo guhohotera umuturage bafite uburenganzira 100% bwo guhita babigeza ku nzego nkuru z'umutwe wa M23 uwo musirikare agahanwa. Birumvikana ko rero M23 iratanga ubutabera, M23 iratanga icyizere ko abaturage bakomaga amashyi abasaza bakecuru bavuga batahubwo nyamuneka mutabare na barabavandimwe bigomadere bamerewe nabi n'ubugizi bwa nabi bwa FARDC nabo bakorana. Yego, ngayo nguko rero ndumva twasoreza ngangira ngo ibi ni mu nshamake y'ibyaranze iki cyumweru kubirebana n'umutekano, imibereho myiza ndetse na diplomasi ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka tubashimire cyane, dukomeze tubifurize kugira ibihe byiza.